Uretse wivanaho, uretse kabanza fata gutya. Yego, yego, ninde? Takavanaho. Mwiriwe. Nikagera ku 10 tuvanaho, ndahita nza mbyandika. Mwiriwe. Twari tuje natwe kwivuza. Ijyo kumiriza yakoraga surprise ku buryo uri buze kugakunda, uba ni akambere rwose pe. Erega ndagukunda. Ngiye gukanura. Iyi, uye witonze gatoya. Ndebe. Ubimara igihe kingana iki? Hashize nk'ibyumweru. 2. Ibyo ngibyo, mfite imiti hariya iri ifite temperature 14, ndaza gukoresha uko nshoboye, urayicisha hasi kugira ngo ize kugufasha. Mu kaguru se? Oya, ni ukuvuga ngo iyo mu kaguru, kuko hari umutsi bita atobre ifata n'amatako, ihuza rero n'ibifu byaho. Atobre rero igomba guhera hano munsi. Umuti ndi buguhe rero nturi bucishe munsi. Munsi y'akaguru? Mu kibuno, reka mbivuge gutya kugira ngo mbivuge mu kibuno ntoya. Ubu nashyira ikinini mu kibuno kuko muka Ahandi hantu wumva ubabara kandi ukaba wumva bimeze nabi ni hehe? Aho ngaho guca ku maguru no ku matako. Ku matako? Uvayo ukagera he? Uvayo ukagera he? Hano gutya, hano hose. Humura, kuko hano urabona ni part imwe. Gashobora n'intoki, part imwe n'ibyo bibiri, ubwo ni hano mu bujya hasi byakozemo. Ubwo Kuko n'ibere naryo ryari indya. Gusa nk'ubumbura gato, ndeba ko hari igihe imoko iba yabyimba. Ndabigukorera aha. Ubwo naho urama ikinini cyo gucisha? Oya, humura. Ibere, imoko, kubyimba kw'ibere. Noneho afite ibizamini n'ibipimo kugira ngo nze kuza kubihuza, android ize gusa nkaho igera muri temperature. Shira ngaho kuguru gatera usa nko kuzamura. Humura, humura, ndabona, humura. Ya etaje ni njye yubatse mu gihugu guteza kamwe. Sasa shaka mvura. Nyine. Ibintu ubu ibi ngibi leta barabimaye, ntazi kuvura. Zana hano uwo mwuko gatoya. Ese we. Uri kubabara mukunda? Aho ayiwe. Ndi kubyumva. Uretse gato, uretse gato. Warababaye, warababaye pe, warababaye, warababaye. Mu gakombe ndyamye. Uretse gato. Uzamura, usa nk'ugira gutya gato amaboko ye. Fata umwuka, fata umwuka, fata umwuka. Kurura ushyira mu nda. Kurura umwuka, kurura umwuka ushyira mu nda. Awewe. Muganga we, yawe. Awo, awo, awo. Oh, awo muganga. Mugiserere birangije. Ukuntu bimeze. Mugiserere birangije. Humura, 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 aza gutunganya. Humura, ndakuvura. Ndakuvura harya Muganga, n'iminwa itangiye kuma. Burya ino zimeze ute Kananga? Ni kwibera n'imukiriya. Ariko numva isereri nyinshi n'iminwa itangiye kuma. Umutima uradunda. Muga ko ndi kubona zombi hariya. Ndakuvura. Ni jyewe, ni jyewe. Ni jyewe. Muga numva ngiye kugwa. Muga basima amazi yo kunywa. Buri imoko ifite ahantu ihurira n'ubwonko. Kandi ubwonko ni Niyo bubi. mpamvu ndi kubona zombi. Aba, mise numva, mise mbimenya. Uyu munsi yo ku moko uri kujya ku gatirigongo kunama bikanga. Ni temperature ifatanye n'inyuma. Ariko nyine isereri. Ntabyo, uhumura. Mbo ari ni gutya waje wambaye nayo n'imyenda ifite ngo tugufashe mu buryo bujyanye na je vais je suis. Bumfashe ni kariya gashakoshi gato nazanye, harimo aka esharupe. Bigo. Iko. Usa nk'ufata gutya. Iwe. Noneho ugenda ukambare kugira ngo bize kumfasha mu bijyanye na césarienne. Si. Ni bijyanye ku buryo n'ibyo ndi bukuvuremo. Kugira ngo bize ukambare, ihangane, Mpindure ndakuvura. nambare esharupe. Udoze uragera ihumura. Iwe. Baretse imbaraga zanjye Kamufashe. zize. Mana, Mana, humura, wageze kwa muganga, ndakuvura cyangwa ubuhumura. Fata ku ruhande. Muganga, umugongo utangiye kundya. Uragerayo, humura. Temperature ngimoko y'ijenge ngihura ngo kandi mu kaze mwandikire transfert yo kuryama, ahubwo ndaje muhe ibitaro, kaze muhe ibitaro aryame mu nzu tujye turarana, nze mubwiye ko kajye ko mu myanya y'ibanga yiwe harimo intozi yahengamye, njye kwihengamura. Ndabyandika nimwuka Imana. Abaganga njye mbona bandika ngo basinya, ndabimwereka apfa kurisoma. Azi umugabo wazazanye abantu bazajya bapfa ku barwayi. Noneho wowe icyo ugiye gukora, humura, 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 ibintu byose birabategereje. Wumva bitatangiye gusa ngo biryohamo, nari ndi gukoresha uko nshoboye ngo ndebe ko transfert wayibona, ariko mpamagaye muganga wanjye uba mu bintu bijyanye no kwandika, arambwira transfert zaruzuye. Uvuga ati rero kuba zuzuye ko njye nta ndahafite, ngaguha transfert y'iwanjye hano uhagume. Hano se? Ngiye kugupima ibijyanye n'umuvuduko y'imitsi izamura amaraso ayajyana mu bwonko ku kuguru, kuko nagukoresheje umwuka ndagupima. Njyewe reka nkubwire, buriya sireba nk'ubu ngubu maze imyaka 14 minisitiri w'ubugenza, reba sinjye nk'ugira gatoya ndavura, mfite abantu benshi cyane nakira. Avuga ko uri kuvukanyaga cyane. Ni ukugira ngo hano hari umutsi uhura na hano ku kirenge, iyi bakita footwork, aka ngaka rero bakita cheville. Cheville ifite aho ihurana n'unuzi, hari igihe bibyara rero icyo bita injection après reserves, kari kuzamuka kano karabe gato, ubu ndakaregeye. Muga ko biri kwitunga. Uretse wivanaho, uretse kabanza fata gutya. Yego, yego, ninde? Takavana. Mwiriwe. Nikagera ku 10 tuvanaho, ndahita nza mbyandika. Mwiriwe. Twari tuje natwe kwivuza. Ushobora kuba ari umurwayi, ukamuha transfer, naho nakamvugisha, namuvugisha naje. Ndako transfer yiwanjye. Ubwo iki nyigumisheho? Nyigumisheho kino. Iyi nikajya ino temperature ijya ku 15, tukivanaho ndahita nza mbyandika. Iki kibazo koko, ni iki kibazo ufite? Muga, urumva nashatse kuba nakuvugisha kuri telefone, ndavuga nyine biranga, mariza aranga neza, mariza yo muri ruriya rutoki aba ameze nabi, ariko ikibazo mfite kiraremereye cyane noneho. Ntabwo kuburyo utatekereza ejo cyangwa ejo bundi nkabaza nkavuga nkita. Kugira ngo ntegereza se, merewe nabi cyane. Umva, ntabwo ikeguka, icyumweru cyose kirashize, byaranze neza neza, nta n'ubushyuhe nyicyumva. Ese umuntu nta mutima arwaye? Koko. Nta mutima arwaye se? Naragerageje biranga, ahubwo reka nkwereke basi. Ese Ndakwinginze. Uje kunyeka ubugabo bwa mu kano kanya wowe umara iki? Byaranze rwose muga, ni ukuri ndwanaho rwose, umva umbwire na Bose wajya ukavuga washatse transfer bakakujyana hanze ukajya transfer, kandi ndakubwira ngo ngera ku buriri umugore urumva bigahita neza neza. Ese ntabwo ugerageza se? Ese umugore wamubwiye akagufasha akagushira muri mood? Oya, biranga rwose neza, ahubwo dore ndakwinginze, reka basi nkwereke. Izina ry'Imana, ndarahira wawe uranyereka vura mu leta ndayivana. Ibicuritse rwose, ibicuritse. Urumva ikibazo mfite, habe kongera no guhagarara, genda atanga buri kintu cyose, n'uduhene mfite n'udusumbirigi mfite twose natugurisha, Ntabwo ariko biri gukunda. mukamvura. Bari kukabakaba no ku mutwe bikanga. Hose byanze. Washize uducana twadushizeho. None se njye nakubwiye ngo nkwereke, urabyanga, byanze rwose. Cyangwa ubumbura gato ndebe. Reka nze rwose nkwereke. Uretse ndebe. Gusa urabona yanze guhaguruka rwose. We. Yabuze, yaraguye cyane. Ubu ngubu uzi ukuntu bigiye kugenda. Genda. Yego. Ndakoherereza transfer kuri telefone. Transfer kuri telefone mu buse birakunda koko. Merewe nabi cyane. Nose mwana uyu munsi umugore wanjye rwose yambwiye ngo nitazi. Gutera akabariro biri kwanga neza. Biri kwanga neza. Baba we. Ubwo ngubwo birasaba ikintu ubwo imiyenzi kanumva imiyenzi umunyu kanumva amakara ashyushye. Yego. N'amabyiruhinja y'umukecuru, amabyi y'umukecuru so y'imyaka nka 104. Ibikecuru biba muri quartier se ko ari ibinyamahane byo wagenda ukakibwira ngo ukeneye. Ni amabyi yabona. Dore ikintu cyariye ni iki ngiki. Koresha uko ushoboye wihute nonaha. Ugende unywe. Yego. Amata y'imiyenzi. Amata y'imiyenzi. Uhekenye ibuye ry'isarabwayi ry'umweru. Yego. Ry'umweru. Yego. Birasaba ko uri bumare iminsi 2 ujya kuri wese utitawaza. Yego. Yego. None se muga uko kubu ninjya muri wese sinzaye nitawaza urumva natazangenda nkanukira inzu yose ikanuka n'umugore wanjye ngo njye ndiki uri muganga. None kwandi kukubwira umuti wakoresha ushaka gukira? Ndashaka gukira. None ikibazo kintu ufite ni ikihe? Icyumweru kimutitawaza. None se muga ubwo ni isarabwayi rikamena amenyo koko. Iki njye mba nkuhaye imiti igize wegena nta kibazo rwose. Utungane kandi. None se Nibyanga! Nibyanga umamagare! Ukurongora n'ubundi muri mwese muri bifu. Yakwirongora mfite temperature. Ubwo akomeza arindire hanze. Oya nimwumva neza ni umushuti wanjye utuye hano imbere. Yaraje kuvuza ihene ngo ifite uburenge. Iki? Ifite uburenge irarinda yakimya ngo nibye nizana amezi nitwite. Ubwo rero ubwo uvura abantu n'ihene n'amatungo nye. Ihene no hirya ntuzi kukitarwara kandi nurumva ahubwo we kuki uvura amatungo ukabufatanya no kuvura abantu. Ni ikibazo gihe rero ntabwo mukizi. Ese nurya isombe? Yego cyangwa we? Wewe wiza nibyo. Nirambwiye. Banza ahubwo wowe usobanura ukuntu. Njye ni muganga none narabyize. Ufata clinique y'abantu ukayivanga n'amatungo. Nyine nakubajije isombe niziribwa? Yego. None se ntabwo ngiye nyirya. Nyine mbyo ndi kukubaza isombe niziribwa? Yego. None se ihene nirya ibyatsi mwe mutaniye? Si isombe ni nayo ibyayi nyine nabo bihurirana rimwe. Isombe ni ibyatsi. Ikirere gifite ukuntu gihuza n'igihe cy'ibintu n'abantu. Ndagiye kabisa. Ihangane umva. Iyi ni inshuro ya kangahe? Mbabura umbwize ukuri. Wumve ngo naringiye mu kazi nyine ariko urumva uri kuninza ako se ariko reka nkuba umva nkubwire nyine. We jya utuza. Ese urambwira iki? Jya utuza ibintu byose buriya uba ugomba kunyubaha nk'umugore sibyo? Maze kurambirwa. Urambiwe biki? Icyambere nese ako kazi uba uri kujyamo. Akazi ugasibye umunsi umwe wabiki. Oya urabiziriga amafaranga abakenewe hano mu rugo sibyo? Uyu munsi rero ntabwo kajyamo. Oya ihangane ariko. Nagucika ese basi uzajya ushyira mu gaciro. Buri munsi ndakubwira ngo ejo ufite ikihe kibazo? Babura umbwira ikibazo ufite. Erega reka nkubwire menya hari abandi bagore bakoshya ngo ujye umenyera gutya. Njye banyoshye se? Uninyuke. Nese wanyweye mu rugo ibintu byose mu rugo iwacu niba bifite. Ariko urabizi wanzanye ngende umukozi. Hano haba ari buri kimwe sibyo? Kihe se? Icyanzanye ntacyo mbona. Ni gute uri kumbwira ngo ugiye mu kazi kumara yiki? Uyu munsi ntabwo uri buze kujyayo. Basi reka nkubwire. Urumva ikibazo nyine urumva ikibazo kiba gihari sibyo? Njye mva mu kazi bwije mba naniwe mba mfite umunaniro wowe nyine ugashaka ngo umuntu ngo ahita aryama. None se ko wumva ko ari ukuryama wumva ari ukujya mu kandi kazi? Njye nanararana nicaye buriya ndimo ndakora kugira ngo ejo bundi tuzubake ibintu birenze tuba bakire. Ubunanijwe n'iki nyine nicyo ndi kwibaza ubunanijwe n'iki? Ubu urashaka kuryama ngwino tugende rero. Ngwino tujye mu rugo. Ibyo kumbwira ngo akazi uyu munsi ntugasiba, ntabwo Ese akazi gahita kara. wakihanganye koko, Nihangane wakihanganye. ibiki se? Ihangane. Nihangane mu bijyanye n'iki? Njyewe icya mbere cyo ndahari. Ubu, Sibyo? buri munsi, uyu ni umunsi wa kangahe? Eh? Uyu ni umunsi wa Uyu ni kangahe? umunsi wa gatanu. Ariko se Ngaho. ubu se reka nkubwire. Ubu se abagore batabana n'abagabo se babayeho? Ariko ngiye mbana n'iki? Mbana n'umugabo. Ni gute se ushaka kumbangikanya nani, kufata nk'abagore batabana n'abagabo kandi ngiye mbana n'umugabo? Ariko Itandukaniro se uri kumva? Madamu. Nta tandukaniro ryari ririmo. None rero kubera ko ngiye mbana nawe, nyereka itandukaniro. Ni gute uri kuwufata nk'umugore utabana n'umugabo? Tuza, genza ibintu ariko gakeya. Njye ndahari Ese reka mbanze mubaze, chéri, ubundi ufite ikihe kibazo? Njye ndi kwibaza. Ese cyangwa hari abandi bagore mujya mubonana mukagira ukuntu mwigenza? Abahe Njyewe bagore se? warangiza ukagira Njyewe ntabwo njya guca Ego ko inyuma, mana sibyo? mwe. Rero uyu munsi reka nkubwire, uyu munsi ntabwo uri buce. Nyine umva nkubwire. Ngwino, Umva nkubwire. ngwino, oya, ngwino. Okay. Reka nkubwire basi, ndagusezeranyije, sibyo? Uyu munsi, iri joro turabikora bigende buke, ntabwo ndi buguhe rwose agahwemo. Nizere ko utagiye mu kazi. Ntabwo ngiye mu kazi, ariko reka nkubwire, rega nawe nuko utabishyira mu gaciro. Nyine reka Ubu uri nkubwire. Ni ukuri ubunyangiriza. Reka nkubwire, ndabyumva nyine, ariko nanjye mfite umubiri, ndi umuntu, ariko ngomba kuguha agaciro, nkaguha n'urukundo, kandi buriya tugomba kubaka nyine urugo Nyine ibyo rwacu. nibyo nkeneye. Sibyo? Ashaka umuga nawe ushaka kuba rwose nawe uri umutubuzi, wavanga amahene n'abantu, ngo isombe, ngo ibyatsi. Akira mvanaho ibinuza byawe. Ndebera kangahe kari? 300. Subuhana, kangahe? 300. Umugore w'Imana. Yagize ati baba we. Magana, ubwo ngiye gupfa. Uyu ntabwo ujya gupfa, ahubwo bya nuze isi kuri 300. 300. Ubwo bisobanuye yuko ndi buze gukoresha uko nshoboye, ntabwo ukigiye. Kuko 300 isobanura ntabwo wajya, kuko uyu muriro yababa we, bisobanuye ngo ibirenge bigomba kubyimba bifatanya n'amaboko, bigomba kuba hafi yanjye rero kugira ngo nkoreshe uko nshoboye. Ubwo aravuze ngo natamera. Ndaguha serumu, ni serumu, njya gusha serumu ku ntuza, kandi birasaba ko ndi bukoreshe amano ane abiri hano n'ahangaha, kuko birumvikana ko impamvu nanapimye hano ni ukugira ngo yababa we, 300. Ibindi bisigaye akabuvurire mu nzu, biraza kuza kutworohera kubera yuko Se muga ko mu rugo Gatanu. nasize mbabwiye ko nagiye kwa muganga. Urabahamagara. Ubwo Urabahamagara. ubwo barangemurira gute? Ndanashonje. Ntwaza. Ntabwo ubonye mfite ise. Wowe nkumura hariya banzaniye ibintu, ntwaza tugende, humura, ndajya kuvura. Kandi nanone tugende neza umurwayi, humura, ndakuvura, kandi humura, ufate neza ibitaro. Ufite umugabo? Hari umugabo ugira? Nta. Mba mu rugo. Ese ibyo bintu uhora Umva yuko unyizeza ari wowe najya nkunda wenyine, sibyo? Nta wundi muntu rwose nkunda n'umwe. Shabe. Kandi Njye rero reka sinabikunda. nkubwire, ntabwo njya nemera ko ari njye ukunda njyenyine, kuko ntabwo nakubwira ikintu rimwe, kabiri, gatatu utari kunyumva, ahubwo ufite abandi bantu wigiramo. Ese ufite ikihe kibazo? Njye mbwira ikibazo ufite ndacyumva, ndi umugore wawe. Nawe ibyo kumbwira maze kurambirwa, maze Basi nyumva. kurambirwa. Nyumva, sibyo? Uko byagenda kose, si unyubaha? Ndakubaha. None se ubona nkusuzugura? Njyewe ikintu cya mbere nkubwiye cyo, ibyabaye byose byirengagiza, utangire ubuzima bushyashya. Njyewe ngiye kuzaza nubahiriza inshingano zanjye nk'umugabo, sibyo? Uzazitangira gihe ki se? Iri joro, sibyo? Iri joro Ese reka rwose. mbabare umbwire, amajoro, ijoro uhora uvuga ntabwo riragera. Uhora mu ijoro, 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 ijoro. Ndabizi ko ari ibintu tumenyereye byawe. N'ubu ku kazi bari Oya, ibyo kumpamagara, ngibyo- ariko ntugire Oya, ikibazo. ni ahantu uri Nyine reka nkubwire, oya reka ntabwo nkubwire. umva, ntabwo uri bucike. Njyewe nyumva, iri joro ntabwo iri joro- Mpereza telefoni mvugane na Nyine- boss wawe, mubwire ko wagize Ya, impamvu boss ituma utajya mu kazi. Ashobora guhita avuga ati Ntaho uri nanjye bugere. kumumenyera kubera ko Ntaho nanjye rero uri kumenya buze wanjye. kujya. Nyine reka nkubwire, reka twumvikane. Wowe nyumva, ikintu cya mbere ni icyizere, sibyo? Ariko icyo nkubwiye cyo ni uko iri joro ntabwo uri businzire, ndahari wese. Ibyo ni ibintu umenyereye, ijoro ryawe rwose ntabwo ibyo Okay, byizere. Noneho iby'ijoro ndabirambiwe. Nyine. Ngwino tugende. Okay. Sinkeneye bya nijoro, nkeneye bya Basi kumanywa. reka nkwereke agasurprise kawe, sibyo? Byo byikorera kandi urakishimira. Oya, nta Basi kibazo. nyumva. Mbwira. Urakishimira. Njye maze kurambirwa pe, Nyine, ndarambiwe. Basi ni agasurprise, mbabarira umumirize gatoya, nkumiriza gato wa one second, isegonda rimwe basi, sibyo? Kumiriza Nta gato. kibazo, Ukora nta agasurprise ku buryo uri buze kugakunda uba. Ni akambere rwose pe. Uri Erega ndagukunda. Ngiye gukanura. Iyi, uye witonze gatoya. Ndebe be.